Kristo bavandimwe nshuti za television pacisi mwese mudukurikiye tubifurije icyumweru cyiza icyumweru twizizaho umunsi mukuru wa Ascension umunsi mukuru utwibutsa igihe Yesu Kristo asubiye mu ijuru ari kumwe n'intumwa ze zimureba ku musozi mutagatifu twongeye rero guhurira ku rubuga rwa Petero mutagatifu i Roma aho tugiye kwakira umugisha wa Papa Francisco umugisha wo kuri uyu munsi hanyuma akawuduha amaze kuduha inyigisho ijyanye n'uyu munsi mukuru wa Ascension murabona ko ku rubuga rwa Petero mutagatifu hari abakristu benshi biteguye kwakira papa n'inyigisho ze natwe rero aho turi twifatanye n'iyi mbaga y'abakristu yiteguye kwakira inyigisho ya papa n'umugisha we wo kuri uyu munsi wa Ascension umunsi w'isubira mu ijuru rya nyagasani Yezu turimo turagenda twegera rya dirishya asanzwe yaduheramo umugisha murabona ko pararikinguye papa abakristu bose baramushuhuje cari fratelli e sorelle buongiorno ba kristu bavandimwe mwaramutseho kuri uyu munsi mu Butaliyani ndetse no mu bihugu byinshi byo ku isi turizihiza umunsi mukuru wa Ascension umunsi wo gusubira mu ijuru kwa nyagasani Yezu ni umunsi ushobora gutuma twibaza byinshi cyane nibura ni ibibazo bibiri twakwibaza kuki tugomba kwishimira ukugenda kwa nyagasani Yezu aba hano ku isi umuntu ashobora kubona ko ukwigendera kwe ari umwanya w'agahinda akaba ari ikintu abantu batagombye kwishimira kuki tugomba kwizihiza ukugenda k'umuntu ikibazo cya kabiri ese Yezu mu ijuru ubu ngubu arakora iki ndabisubiramo ikibazo cya mbere ni ukwibaza kuki tugomba kwishimira no kwizihiza ukugenda kwe icya kabiri ese aho mu ijuru arahakora iki kuki rero tugomba gukora umunsi mukuru kubera ko kuri Ascension habaye ikintu cyiza kandi gikomeye Yezu Kristu yinjije mu ijuru umubiri wacu ubumuntu bwacu kamere yacu mu ijuru biba bwa mbere by'ikubitiro k'umuntu yinjijwe mu ijuru mbere yacu ya muntu Yezu Kristu yayishyize imbere y'uruhanga rw'Imana ya kamere muntu yabumbwe mu gitaka nyuma yo kuzuka kwe Yezu Kristu ntabwo yari iroho gusa ahubwo yari afite n'umubiri nyawo wagaragazwaga na bya bikomere twese tumuziho mu izuka rye ngaho niho yinjije wa mubiri wacu twavuga yuko ku munsi wa Ascension Imana nyirizina nayo yahinduye igihe ntabwo ikiri gusa roho ahubwo n'umubiri wacu wa kimuntu yawinjije mu ijuru umwanya rero udutegereje mu ijuru umahamagaro wacu twawubonye natwe n'ukwinjira mu ijuru tukabana n'Imana iteka ryose Yezu Kristu yinjiye mu ijuru nk'umuntu nk'Imana umuntu yinjiye imbere y'uruhanga rubengerana rw'Imana uyu munsi turizihiza uburyo umuntu yinjiye mu ijuru yigaruriye ijuru ibyo biragaragarira muri Yezu Kristu winjiye mu ijuru afite kamere ya muntu ntitwatinye kuvuga ko ijuru ubu naryo ari iryacu Kristu yafunguye umuryango kandi n'umubiri we ushobora kwibaza tuti ese Yezu Kristu arakora iki mu ijuru ari kumwe natwe mu ijuru imbere y'Imana Data ko Yezu Kristu mu ijuru ari imbere y'Imana se arimo aradusabira
ateze ibiganza na kamere yacu ya muntu akereka imana se bya bikomere by'ibiganza yagiriye mu ibara rye ry'umusaraba ugati dore imibabaro nagize kugira ngo nkize bene muntu icyo arimo gukora arimo aragaragaza ikiguzi yatanze kugira ngo umuntu akire birumvikana ko imana se nayo yakiriye iyo sengesho mu kugwaneza Yesu rero ntago yigeze yadusiga twenyine aradusabira ariko kandi yatwohereje Roho Mutagatifu nkuko yabwiye intumwa ze ati ndi kumwe namwe iteka ryose kugeza igihe isi izashirira ahorana natwe ntabwo yadusize aratureba aradusabira kuzamusanga no kuzabana nawe iteka ryose arereka Imana se ibikomere bye ku mpamvu zacu ku neza adufitiye birumvikana Yesu Kristu aradusabira ku Mana se kudusabira ni ingenzi kugira ngo dushobore gutwaza natwe tuganije natwe rero twoye gutakaza icyizere twoye gutakaza ukwemera tuzirikane ko imbere y'Imana Data hari udutakambira hari udusabira kadutakambira yerekana ibiganza byatobaguwe n'imisumari ku musaraba umubyeyi Bikira Maria nawe adusabire kugira ngo tudacika intege mwami kazi wo mu ijuru wishime aleluya kuko wari ukwiye kubyara aleluya yazutse uko yarayivuze aleluya ishime unezerwe Bikira Maria aleluya kuko mwami Yesu yazutse koko aleluya dusabe mana washatse kuzuka by'umwana wawe Yesu Kristo mwami wacu urishimisha abantu turagusabye ugirire umubyeyi Bikira Maria udeye kuneza uteka mu ijuru kubwa Yesu Kristo umwami wacu amina kubaho Imana Data na mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka bohe none iteka ryose amen Imana Data na mwana na Roho Mutagatifu nkuko bisanzwe iteka bohe none iteka ryose amen abacu bapfuye nyagasani bahiruko ridashira maze ubire kiteka baruhukire mu mahoro nyagasani Yesu nabane namwe ushobora byose abaho umugisha w'Imana Data na mwana na Roho Mutagatifu amen.